Murakaza neza kuri Graphic Dreams. Nongere nshimire abantu mwese mukomeje kwitabira aya masomo. Uyu munsi nongeye kubategurira isomo rya Adobe Premiere. Waba ukeneye ushobora kuba ukeneye gutegura amavideo yawe, yaba ari iminsi mikuru igiye itandukanye, ushobora kuba wakwifashisha ino programme yitwa Adobe Premiere. Ni programme ikora amavideo ku buryo ushobora guteguriramo video ushaka. Ushaka gukomeza gukurikirana aya masomo nk'uko mubibona, ushobora kujya kuri YouTube ukandikamo Graphic Dreams. Ugeze kuri YouTube ukandikamo Graphic Dreams, ushobora kubonamo aya masomo agiye atandukanye tugenda tubagezaho. Uyu munsi turatangira hano muri Adobe Premiere. Ngiye kubasobanurira bimwe na bimwe gake gake, nzajya ngenda mbasobanurira ikintu ku kindi, nzajya ngenda nshyiraho uduce dutoya kugira ngo niba ukeneye kugira ngo ubimenye birushijeho bikorohere. Uyu munsi nk'uko mubibona ushobora gutangira kuyeditinga. Utangirira hano hejuru, hano dufite ahantu handitse file. Ahanditse file uraza ugakanda kuri suri yawe, ugakanda ibumoso, ugakanda, wamara gukanda ahangaha turahabona new, ugakanda new. Hano ku ruhande bahita bakwereka project, ubwo ni new project, ugakanda kuri project. Iyo umaze kugera hano kuri project, uza hano hejuru ahangaha ugasibamo iri jambo untitled, urarisiba, warangiza proje yawe ukayiha izina ushaka, ku buryo nunayisevinga uzajya umenya ahantu wasevinze proje yawe. Ubwo turakanda twandikeho wenda reka tuyite Adobe Premiere. Adobe dushobora no kuyita mu ncamake, reka tuyite movie. Ok, hano nk'uko mubibona ntabwo ari ngombwa kugira ikintu hindura hano. Hano dufite setting ya video, hano dufite setting ya audio. Ni ukuvuga ngo hano naho ushobora guhitiramo ubwoko bwa audio ushaka gukoresha. Hano naho ushobora guhitamo ubwoko bwa video ushobora gukoresha, ariko uburyo bw'ibanze umunsi duheraho turahera kuri ubu buryo bwa hano muri video turakoresha time code. Hano muri display format turakoresha audio samples. Hano ho ni ubwoko bwa video tuba tugiye gufata, hano tuba turi gukoresha DV. Urabona iyo ukanze hano ushobora kubonamo na HDV, ariko hano reka dukoreshe DV. Tumaze kwandika hano izina uhita ukanda kuri OK. Nk'uko mubibona irafungutse hano, imaze gufunguka. Tugiye gutangira kwinjizamo video bushyashya, video tugiye gukora. Video iyo ushaka gukora video uraza ugakora hano handitse import media to start. Ubwo icyo ukora ushobora gukanda inshuro ebyiri wihuse ibumoso kuri suri yawe, urabibona
ko tugiye gushakisha video turi bukoreshe. Kandi twinjire muri disk E. Ok. Hano bibaye na byiza dushobora kwifashisha tukajya twifashisha ifoto kugira ngo twihute. Dukoresha iyi ubwo nibwo buryo ushobora no gukoresha ukashyiramo video yawe. Urabibona ko iyi foto uko ije hano ni nako video izamo yuyihisemo ukayizana. Yigezemo hano hari uburyo bwa mbere ushobora kubanza ukarebamo video yawe uko imeze. Ushobora kuyikandaho inshuro ebyiri, uri hano iri ahangaha ukandaho inshuro ebyiri. Iyo ukanzeho inshuro ebyiri irazamuka ikaza hano hejuru nk'uko ubibona. Ahangaha ushobora kubasha kuyikina, ushobora kuyisubiza inyuma, ushobora kuyikata ukoresheje ubu buryo. Ushobora kuza hano ukayikata bitewe n'agace ushaka gusigarana, cyangwa se ukagaruka ukaza hano kuri runo ruhande ukayikata, ukaza ukayikata bitewe n'agace ushaka gusigarana. Ubu ngubu hano ushobora kuyikata muri buno buryo, ukajya uhitamo agace ushaka. Wamara guhitamo agace ushaka warangiza ukagaterura ukaza ukajugunyamo hano. Ni ukuvuga ngo ushobora guteruramo hano hejuru, ushobora kwifata hano hejuru iri ukayiterura ukayizana mo hano, cyangwa se ukayiterura hano iri ukayizana mo hano. Ni ukuvuga nk'uko tubibona hano, iyi ngiyi niyo bita timeline. Iyi ngiyi hano haba hariho amasegonda uri gukoresha n'ukuntu video yawe uburebure bwayo iminota itwara. Ni ukuvuga ngo biriho hano, ni ukuvuga ngo video yawe yari ndende. Video yawe ishobora kuba ari ndende, ushobora kuyitura ukayigira ndende, cyangwa se uri kweditinga ushobora kuba yaba imaze kuba ndende. Hano iti kwereka kuva hano kugera hano bitwaye iminota ingahe. Ni ukuvuga ngo ubu nibwo buryo ushobora gushyiramo video yawe mo hano. Ikindi ugomba kumenya, guturuka ahangaha kuza hano hasi, ahangaha ni ahajya amasaundi. Ushobora kuba ukeneye gukora udufoto twawe cyangwa se video yawe ushobora gushyiramo indi sound, uraza ukayishyiramo hano munsi. Hano nabyo nzagenda mbibereka uyu munsi, ndabereka uburyo ushobora kwinjiza video yawe muri Adobe Premiere, warangiza ukaza ugatangira kuyikata. Iyo ushatse kuyikata video yawe uraza ugafata laser tool ugakanda hano ibumoso bwawe kuri suri. Wabyita nk'ayo nk'ari nk'urwembe cyangwa se agakoresho kabugenewe gakata video. Warangiza ukaza kuri video yawe bitewe n'aho ushaka gukata, ugakata muri buno buryo. Ubwo ukanda kuri suri yawe ugakanda ibumoso, urabona ko ushaka kuyikatamo ibice ushaka bitewe n'uburyo ushaka kuyikoresha. Ubundi buryo nshaka kukwereka, ushobora gufata iyi selection tool ukayikandaho. Iyo umaze kuyikandaho iyi ngiyi ikikumarira, ushobora kuza hano hejuru ugatangira gutembereza ureba video yawe ukuntu igenda. Urabona ukurikije uko ino video imeze hano, ushobora kuva hano ukagera hano ukabona hano ko nta kintu gihari ukagenda.
yari ama video agiye atandukanye ugenda ubibona birushijeho nabyo tuzagenda tubigeraho tugenda tweditinga utu video duto duto dutandukanye mbereka n'uburyo bwo kweditinga bugiye butandukanye nk'uko mubibona ushobora kuza ugafata hano hejuru ugatembereza kuri timeline ureba amashusho yawe washyizemo hano urabibona urabibona ikindi kintu ushobora gukora ushobora kuza dufite hano icyo bita dufite hano icyo bita ahangaha nk'uko muhabona ahangaha hano hari icyo bita effect controller effect control hano ushobora kuza guhitamo video yawe imwe mu zo wahisemo ushaka warangiza ukaza hano murabona dufite hano motion tukagira hano opacity tukagira hano na time remapping ni ukuvuga ngo hano icyo ukora turaza hano turatangira hano kuri motion hano kuri motion turasangamo position dusangemo na scale ni ukuvuga ngo hano ikintu ukora uraza ugashyiraho suri yawe warangiza ugakanda ibumoso kuri suri yawe ushobora guhita ubona iyo muvoma iri kubaho muri tableau yawe urabona ko ushobora kuyerekeza ibumoso cyangwa iburyo hano ushobora gufata video yawe ukayerekeza hasi cyangwa se ukayerekeza hejuru ni ukuvuga ngo ujyana ibumoso cyangwa iburyo iyo umaze gufata uhita ubona ahantu video yawe iri kwerekeza iyo ugeze hano hasi icyo wakumarira kuri scar ushobora kujyana iburyo cyangwa se ibumoso ushobora kuyikora zoom ikaza imbere cyangwa se ukayisubizayo urabona ko ahangaha ushobora guhita ukora amafoto yawe ukayapanga mu buryo butandukanye nkingi ukayigira gutya ukongera ukaza kuri iyi ngiyi nayo ukaza hano kuri motion ukayerekeza aho ushaka urabona ko ahangaha ugenda ufata video yose ugakirikaho kuri suri yawe ibumoso warangiza ukajya hano hejuru muri effect control warangiza ukaza hano muri motion ugakoresha izi setting uri kubona hano kugera hano hasi buri kimwe cyo gifite icyo gikora kugira ngo bisobanukirwe neza ni uko uza hano hari ino mibare warangiza ugakanda ibumoso bwawe kuri suri warangiza ugatembereza ukareba icyo hamara ujyana iburyo cyangwa ibumoso ni ukuvuga ngo urafata ugakomeza ibumoso bwawe kuri suri warangiza ukanyeganyeza suri yawe ukabona icyo bihakora ni ukuvuga ngo mu buryo bwo nshaka kuberekamo uburyo ugenda weditinga buri video yawe ni muri ubu buryo nk'uko mubibona hano ndaza mfate hano hejuru kuri timeline kuri aka kantu k'ubururu mubona urabona ko za video zanjye uburyo nazibashije kuzikata ziri kugenda zihinduka mu buryo butandukanye urabona ko ziri kugenda zihinduka mu buryo butandukanye hagati aho iyo umaze kuba wakweditinga ino video yawe ushobora kuzegeranya hano ubwo urabona ko dufite ino selection tool niyo ishobora kugufasha guterura video yawe ukayishyira mu yindi line hano muri izi line zirimo hano dufite hano video rimwe tukagira hano video kabiri tukagira hano video gatatu nzagenda nanabereka uburyo ushobora kongeramo izindi video ukaba wapangamo nyinshi ugenda uzamuka ujya hejuru ariko uyu munsi mu ncamake aka kantu ushobora kukagerageza nkweretse
gashobora kukugirira akamaro ku buryo n'ubutaha nazakwereka kandi kakagufasha. Nongere mbibutse ko ukeneye gukurikirana aya masomo dutanga, uradusanga kuri YouTube. Uragenda wandikemo muri search, wandikemo Graphic Dreams, nurangiza urabona amavideo yose tuba twabateguriye. Hano hejuru dufite play and stop. Dufite hano uburyo ushobora kwihutisha video yawe ujya imbere cyangwa se ukayihutisha ujya inyuma. Ni ukuvuga ngo hano ushobora guhita ukina video yawe wakoze ukareba uburyo amashusho yawe uba wateguye agenda ahindagurika. Hano urabona ko twakoresheje ishusho imwe ariko ushobora gushyiramo amafoto agiye atandukanye ukagenda uyaha uburyo ari bugende yitwara butandukanye. Ni muri ubu buryo murabibona hano. Hano iyo ugeze ushobora kugenda ikwereka uburyo video zigenda zihinduka uba washyizemo hano. Iyi ni itangiriro, ubutaha tuzakomeza, nzagenda mbere ku buryo ugenda ukoresha ibice bigiye bitandukanye by'iyi programme Adobe Premiere.